So mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi. This is the lesson that is going to be the best lesson ever. Where I'm going to teach you how you can use present simple and continuous in your daily work and also in our daily life. Mu buzima bwa buri munsi rero dukenera kuba twakoresha ururimi rw'icyongereza mu bihe bitandukanye, cyane cyane iyo turi mu kazi cyangwa se mu buzima bwacu bwa buri munsi. Niyo mpamvu mu isomo ry'uyu munsi ngiye kubigisha uburyo ushobora kuba wavuga neza ibiri kukubaho cyangwa se ibiba biri kuba ubu, ibikubaho mu buzima bwa buri munsi cyangwa ibiri kuba ubu. Ikindi turaza kuba twakwiga muri iri somo amategeko y'ingenzi kuri verbs zakoreshwa subject arizo he, she na it mu gihe uri guconjugating verb cyangwa se inshinga muri present simple. Rero ubu ni bwo buryo bwo gutangira kuvuga icyongereza mu buryo bwiza kabwizewe kandi mu buryo buri fluently. Nizere ko rero aho uri ugomba paying attention ugakurikira ubundi ngagusobanurira neza uburyo iyi present simple na continuous bikoreshwa, ndetse turaza kureba na vocabularies zitandukanye ushobora kuba wakoresha mu kazi kawe cyangwa mu buzima bwawe bwa buri munsi zagufasha rwose kuba watangira kuvuga ururimi rw'icyongereza neza cyane. So let's start with the part 1. Then in part 1 you have a present simple. Muri present simple mu buryo bwo gusobanura neza, iyi present simple ikoreshwa mu bintu bisanzwe ukunda gukora, ibintu bisanzwe bizwi, ikintu umuntu azi gisanzwe aho ngaho irakoreshwa. Mu mirimo ya buri munsi usanzwe uhora ukora iyo aho ngaho naho ino present simple irakoreshwa. Ahandi ikoreshwa ni mu bintu bihoraho, something that doesn't change, that thing is spoken using present simple. Icyo kintu gikoreshwa dukoresheje present simple ari ikintu gikunze kuba gihoraho umunsi ku munsi. Aha ngaha rero dufite uburyo ikorwamo ino present simple that I want you to pay attention on, ngira ngo noneho ubyiteho ubimenye. Aha ngaha dufite uburyo ikoreshwa. Iyo turi kuyikoresha dufata subject tugateranyaho verb, aribyo uri kubona aha ngaha muri subject tuba dufitemo I, you, I ivuga njyewe, you wowe, we ibivuga twe, they ivuga bo, tukagira he ivuga we ariko umuhungu, she ikavuga we ariko umukobwa, it ikavuga cyo yaba ari ikintu cyangwa se ikaba ari n'inyamaswa. Aha ngaha rero iyo turi gutondagura iyi nshinga muri present simple, every verb buri nshinga iyo ari yo yose, ubwo aha ngaha dukoresha I, you, we, they, twongeraho base verb, twongeraho inshinga idatondaguye. Ubwo ni inshinga twakuyeho rya jambo to gusa. Aha ngaha biri muri infinitive form mu bundi buryo tuyita. Ubwo urugero niba navuga urugero nka to see, nshatse kuyiconjugatinga muri present simple navuga I see, you see, we see, they see. Ariko iyo tugeze kuri he, she na it haba hari andi mategeko ndetse na exceptions zishobora gukoreshwa aho ngaho, aribyo tubona aha ngaha. Iyo hariho he, she na it aha ngaha biba bitandukanye. Ku itegeko rya mbere iyo dufashe verb iyo ari yo yose twongeraho s yo tugeze kuri he, she na it. Ubwo dushobora kuvuga ngo he works here, akora aha. She drives every day to work alone, atwara buri gihe wenyine agiye gukora. Aho ngaho twongeraho s kuri buri nshinga iyo ari yo yose muri rusange. Ariko hakaza undi mwihariko, iyo verb irangiwe cyangwa se inshinga isozwa n'ijambo s cyangwa se twagita nka consonant s cyangwa igasozwa na o, ubwo nizere ko muri kubibona. Ubwo aha niho ni kuvuga iyo isoreshwa na s, o, double s, igasozwa na x, igasozwa na z, igasozwa na ch na s na h. Aha ngaha dukoresha iki? Twongeraho iri jambo es, twongeraho es. Aha ngaha niko bigenda. Mu gihe iyo verb mu buryo busanzwe twongeraho s gusa, ariko ibi bikaba iyo turi gutondagura dubanjije subject he, she na it, niho twongera hino s kuri verb muri rusange, ariko verb zerwa na s, o, ss, x, z, ch na sh. Aha ngaha twongeraho es. Urugero watch, watch urabona ko iherwa n'ino ch, urabona ko iherwa n'ino ch, iherwa n'ino ch, urayibona. Noneho ubwo niba iherwa n'ino ch ni aha ngaha tuzavuga ngo watches, urabibonye, watch ihinduka watches. Ahandi noneho ngira ngo turebe ni hano kuri fix, fix ihinduka fixes, kuko twabonye ko iherwa na x ihinduka fixes, murabibona.
noneho ahandi nshaka kureba ni hano kuri bursels. Bars ihinduka basils kubera ko irwa na za s na ya z. You get? Nuko nkuko bigenda itondagurwa mu gihe tugeze kuri history na it. Twajya kuri wash nabwo igatondagurwa washes. Iyi watch ivuga kureba, nka film, watch television, watch movies, watch videos, no kureba. Naho iyi works naberetse hano hejuru ikavuga gukora, read kavuga gusoma. Iyi fix ni ugukemura ikibazo runaka cyangwa akantu kabaye kabazwa gakemura, iyo twita to fix. Then tukagira nino bars. Bars ni nko kuba uri kunyura mu makuru agiye atandukanye, nibyo twita bars, buzzing. If I remember well, ntekereza ko ino bars ari icyo isobanura. You get? Then tukagira wash yo kumesa cyangwa se koza, wenda nka dishes aribyo byombo cyangwa ikindi kintu, niyo twita wash. Okay, that's it. Noneho tukagira verbs nazo zirangiriye kuri ya. Ahangaha ino ya ihita ihinduka i, ubundi tugateranyaho e na sa, ariko ibi bikaba mu gihe ya itabanzirizwa n'inyajwi. Naho ibanzirizwa n'inyajwi ntabwo tuyikuraho ngo ihinduke i, ahubwo twongeraho s. Urugero nabaha nko kuri play, ntabwo tuvuga ngo play, tukuvuga play dukuraho ya dushyiraho es tuvuga plays. Okay, aho nizere ko mubyumvise neza. Play yo gusenga, play yo gukina, all of them you add s instead of just removing the other y and add their ies. That is how we do it. But for example here on study, hano dufite study, dukuraho ino ya tukahindura i, twongeraho es. That's why we say studies. She studies at UR, yiga kuri University of Rwanda. Tukagira try, ihinduka tries. If you see it well here, we have try, ihinduka tries. Tries. You see it? Ubundi yindi dufite ya y irana ko yahindutse i, twongeraho es. Tukagira carry, ni try niyo kugerageza, carry niyo gutwara. Hano tuvuga carries. Tukuraho ya twongeraho i, e na sa. Hanga turi kuvuga ibintu bikorwa bya buri munsi: atwara, yiga, yoza, areba, akemura. She fixes these every day. She fixes her mistakes. Akemura amakosa yo cyangwa arayakosora. She fixes her mistakes as long as she meets his mother. He fixes his mistakes as long as he meets with his mother. Akosora amakosa yiwe buri uko ahuye na mama we. Mu gihe ahuye na mama we akosora amakosa. Okay, that's an example. Then let's continue with irregular verbs. Noneho hari irregular verbs zitagendera ku mategeko nk'aya ngaya yo kongeraho s cyangwa se ngo zigendera ku mategeko yo kongeraho ya es. Urugero twavuga nka have ihinduka has. Urugero ni go ihita ihinduka goes, ariko ahangaha n'ubundi urabona ko bijya kumera nka ya o nigeze kubabwira aha. Ahangaha ishobora gukurikiza itegeko ivuga goes. Muri rusange izi nizo verb n'ubundi ziherwa na o dushobora kuba dufite, niyo mpamvu n'ubundi basa nk'abazishyira nk'aho ziri different in, ugereranyije urebye nta zindi verb dufite ziherwa na o. Niyo mpamvu izi ngizi n'ubundi arizo bahita bagaragaza nk'aho zitakurikiza n'amategeko yandi, ariko n'ubundi ndamutse muzi no o usanga n'ubundi zifaringa in that category of verbs that are ended by o. Is that right? Nizere ko mubyumvise neza. So ahangaha dufite urugero I work in an office, nkora mu biro. Icyo ni ikintu asanzwe akora cya buri munsi. You get? Reka nze mpindure ibara kugira ngo bigaragare neza hano, sibyo? Ahangaha urabona ko I work in the office every day. Akora mu biro. Akora hehe? Mu biro. Ahangaha ni ukuvuga ngo I work in office ni igikorwa cya buri munsi. This is a present simple. But when it comes to she, nkuko nigeze kubabwira, hano tuzaza kugira watches. Ahangaha watches baza guhinduka kuko twageze kuri she. Turi kuri she.
She watches emails every morning. Areba email buri mu gitondo. So that is our present simple. Nuko present simple ikoreshwa. So reka dukomeze noneho n'urundi rugero. He studies reports every day. Yiga kuri raporo buri munsi. Narwo ni urundi rugero rwo muri present simple. Ahangaha nizere ko mwabyumvise neza. Ahatari kuri he, she na it tubitonagura bisanzwe nta kindi kintu twongeyeho, ariko iyo bigeze kuri he, she na it twongeraho ie na sa ku hantu haherwa na ya mu gihe twakuyeho ya ariko bikaba bitabanzirizwa na vowel sound. Noneho byaba ari kuri verb zisanzwe zose twongeraho s. Byaba ari kuri verb ziherwa na ziriya nigeze kubereka harimo s, z, ch, sh. Aho ngaho tukagenda twongeraho iki, twongeraho e na sa. Nizere ko aho ngaho byumvikanye neza cyane. Nizere ko mwabyumvise neza cyane. So noneho twari turi kureba ahangaha kuri ino, twari tugeze ahangaha kuri uru rugero. She watches emails every morning, studies reports every day. Noneho reka turebe kuri present continuous. Kuri present continuous, ahangaha present continuous yo ikoreshwa mu gihe ibintu biri kuba ubu, ibintu biri kuba aka kanya, cyangwa se ibikorwa by'agateganyo by'ikintu ugiye kuhita ukora, cyangwa se plani z'ejo. Plani z'ejo uri guteganya ko zizaba zitari kure cyane, hafi y'ubu ngubu nyine. Izo plan nizo none zikoreshwa muri present continuous. Ahangaha muri structure dufite ni uko dufata subject tugateranyaho ubwo ni ugukonjega ubundi verb to be tukongeraho verb iriho ing. Ni ugukonjega verb to be tukongeraho verb iri muri infinitive tukongeraho ijambo ing. Ahangaha nibwo nshobora kuvuga ngo urugero I am working. Aha verb dufite, okay, let me do this well. Let me highlight this. Okay, let's do this. Ahangaha mwabonye iyi niyo way, iyi niyo formula dukoresha mu conjugating a verb muri present continuous. Noneho tukagira I am working on a project now. Verb dufite aha ni to work. Kwa conjugating the verb to be I am, twongeraho verb to work, twongeraho ing. You can see this. Dufite she is attending a meeting at the moment. Ari kwitabira inama cyangwa se ari mu nama aka kanya. She's attending a meeting at the moment. Ari mu nama, yitabiriye inama. Then tukagira urundi rugero. Hano verb dufite ni to attend, kwitabira, niyo nshinga tugize ute dufite. Noneho tukaza tukagira they are writing reports today. Bari kwandika raporo uyu munsi. That's another example. Ya verb we have is write. Dukuraho tutonagura verb ubundi tukongeraho ing. Ahangaha zo muri present continuous ntabwo tugira bya bindi byo kongeraho s cyangwa es. Dutonagura verb to be ariyo subject plus am, is or are bitewe na subject dufite, ubundi tugateranyaho verb tugateranyaho ing. Hose nuko bigenda. Noneho reka turebe kuri vocabularies tugomba kwiga uyu munsi n'uburyo ushobora kuba wazikoresha. Muri vocabularies zikoreshwa mu kazi ndetse mu buzima bwacu bwa buri munsi dufitemo iyo twita work. Ni vocabulary ugomba kwiga uyu munsi. Work ni vocabulary ivuga umurimo cyangwa se ikaba verb yo gukora. Tukagira meeting ni inama. Tukagira report ni raporo. Tukagira iyindi vocabulary ariyo schedule ni gahunda cyangwa se uburyo ibintu byapanzwe. Schedule, for example, yenda nkakubaza ngo what's on your schedule, niki kiri kuri gahunda yawe, that is a schedule. Tukagira call yangaha ni uguhamagarwa cyangwa se ni okay, twabyita nko guhamagarwa, call.
cyangwa se ikaba yakorwa nka verb n'uburyo bwo guhamagara. I will call you, nzaguhamagara, cyangwa se pick that call, fatira telefone. You know ngo fata uriya umuntu uguhamagaye mufate. Yeah, that's how I can try to explain it, but it means when somebody is calling you, that action of being called is what we call. Right? I hope you understand it well. Noneho create examples dufite I write reports every Monday. Then I'm using here this report. Yegiye mu bwishi nimwe twongeraho s bikaba ubwishi. I write reports every Monday. Urundi rugero ni she is writing report right now. Ari kwandika raporo aka kanya. Aha twari tuyifite muri present simple, aha twayigira muri present continuous. Tukongera tukagira they attend meeting regularly. Iyi ngiyi iri hehe muri present simple, kubera ko they attend ni ukuvuga ngo bitabira inama mu buryo buhoraho. Bitabira inama mu buryo buhoraho. Aha ngaha ntabwo twongeyeho ya s cyangwa es ya s kubera ko ari kuri day. But if it was she or he or it, we could say he attends cyangwa she attends meetings regularly. But because it's not he or she or it, we said they attend meetings regularly. That's how we conjugate the verb attend in the present simple. So noneho tukagira uburyo noneho dushobora kuba twakimenyereza mu kuvuga. Buri gihe uri kuvuga ugomba kugerageza kuzajya utekereza byibuze ibikorwa ukunda gukora bya buri munsi, ukagerageza kubivuga. For example, let me ask you to think about when you start work. Ushobora kuvuga igihe utangirira akazi ngo I start work at 8 am, ni igihe utangirira akazi ka buri munsi. Ushobora kuvuga tuwenda urugero I attend meetings in the morning, nitabira inama mu gitondo. Just try to look at what you do every day and try to put it in a present simple for you to make sure you have understood this present simple tense. Kugira ngo make sure ko mbisi no simple present tense. For example here urundi rugero I write emails in the afternoon, nandika email nimugoroba. Emails nkuko twari twabibonye, email anga project ni umushinga, email bikaba ni nk'ibaruwa electronic wandikira online. Tukagira coffee break angana ngo naye basobanuriye ni akaruhuko gatonya ko gufata ikawa cyangwa se kunywa icyayi, like something like that. Tukagira lunch ni ifunguro rya saa sita, ndetse tukagira na client ibivuga umukiriya. So those are vocabularies that you have to study today. Noneho nkagira ngo noneho ukore nuno mwitozo wuko buri munsi wagenda ukoresha aya magambo dufite aha atandukanye, wenda ukaba wayakoresha uvuga ibyo ukora bya buri munsi bitandukanye, cyangwa ukaba wakora n'izindi nteruro ugaragaza ibyo ukora buri munsi bihoraho. Iyindi scenario ya kabiri nshaka ko ugerageza ni kuvuga ibintu uri gukora aka kanya, cyangwa se ikintu runaka mugenzi wawe ari gukora. For example, I am attending Zoom meeting now, cyangwa se I am watching a video now, ndi kureba video aka kanya. Cyangwa my colleague is preparing the presentation, cyangwa mugenzi wanjye ari gutegura presentation ni nibyo uri bubashe kuwaza kumurika n'ubundi, nibyo twita presentation. Ni ibintu uri bubashe kugaragaza, ari gutegura, ni ibintu uri buze kumurikira abantu. That's what we call presentation. So noneho hano ndashaka kugira ngo dusoze nino exercise. It's a simple exercise that I want you to think about. Ni exercise nshaka ko mutekerezaho ndetse ukamenya n'uburyo ushobora kuba wayikoresha. Ahangaha dufite urugero, ndashaka wandika cyangwa se ukavuga aya magambo mu buryo bwiza. So ahangaha dufite I harimo hano /check my emails every morning. So uratekereza ahangaha iruze kuba ibiri mu ki? For me, I think it will be in present simple. Siko wari watekereje, kubera yuko izi emails abikora ryari? Buri mu gitondo. Buri gitondo areba checkinga emails ziwe. Niyo mpamvu ahangaha turibuze kuvuga ngo iki? I check my emails every morning. Ikaba ari present simple. Tukongera tukagira she, the report light now. She the report light now. Ni igikorwa noneho kiri gukorwa aka kanya. She, dushobora kuvuga ngo she is studying the report right now. Ari kwiga raporo aka kanya. Ari kwiga raporo
aka kanya. Ari kuyirebaho. Tukagira he to the meeting every Tuesday. He ubwangaha dufite ya he tukagira muri present kuko ni every Tuesday, ni ibintu bikunze guhoraho, bikunze kubaho kenshi, it's like habit, something that happens more often. Niyo mpamvu dukoresha present simple. Hano nkavuga urugero wenda he goes to a meeting every Tuesday. Ajya mu nama buri wa kabiri. Niyo mpamvu nkoresheje goes niko twabonye rya tegeko twongeraho es, right? Noneho ngaha twongera tukagira day dash dash, right? Emails at the moment. They at the moment. Noneho ibintu biri kubu ngubu twabonye ko iyo ngiyo aba ari tense, iba ari present continuous. Aha ngaha turavuga ngo they are writing emails at the moment. Bari kwandika email aka kanya. Aha ngaha twongera tukagira none present continuous. Let's see, is it this present continuous? My colleague, the office windows, no, every week. When it comes to every week, ntabwo twahita tuyigira iki present continuous, iba ari present simple kuko ni ibintu bikunze guhoraho. That's why we say my colleague washes, kuko this may be he or she, niyo mpamvu tuvuga washes the office windows every week, nuko ngoko. So rero aha ngaha iyo ugiye gutonagura, mu gutonagura zino nshinga muri ino exercise, icyo twagombaga kurebaho ni uko turi gukoresha neza present simple cyangwa se present continuous. Ikindi tukibuka kongeraho s, e na s cyangwa is aho bikenewe. Aha ngaha twakoresheje ino s, twakoresheje ino es, niyo twakoresheje cyane mo hano muri ino exercise twari turi gukora. So mu isomo rero turikurikira turibuze kwiga amagambo 10 y'ingenzi yo gukoresha mu biro ndetse no muri business. Niyo mpamvu ngusaba kugira ngo ukande subscribe ndetse ngushimira ko wabashe kureba ino video yacu. Mu kanya nibwo tubashe kuba twasohora indi video vuba aha cyane. Rero wibuke ukande subscribe kugira ngo utaza gucikwa n'izindi videos turi kugenda tubahereza zigufasha kumenya ururimi rw'Icyongereza neza cyane. Iyo video rero wayishyira status cyangwa se wayisangiza inshuti zawe nazo zifuza kuba zamenya ururimi rw'Icyongereza. Ku bantu rero bifuza kwiga ururimi rw'Icyongereza by'umwihariko ukaba wamenya kukivuga neza cyane, wareba muri description hari nimero zacu, ukaba watwandikira kuri WhatsApp, ubundi tukagufasha ukaba wamenya ururimi rw'Icyongereza neza, kurukoresha, kuruvuga neza cyane. So ndabashimiye rero wakomeje kuba nanjye, tubane muri mu isomo rikurikira. Ndabakunda cyane, yari teacher wanyu Isaac. Bye bye.